Uzi ko iyo hene yawe irimo nk'100? Ihene? Irimo 100 mu ry'ibiri gutya. Ntabwo ngurisha ariko. Noneho icyana kiri hano we, ego umugongo. Ntabwo ngurisha inoza we. Ntabwo tugurisha. Nanjye ntabwo ngura. Bimeze bite? Ariko ufite igihene we. Wayibonye ariko? Kibereye ijisho. Kibereye ijisho. Ushatse kuvuga ikira? Ushatse kuvuga iki? Kibereye ijisho nyine. Do. Yaga igikanu. Ni ukuri mwaroroye. Ndi kwigendera. Wagendaga. Sawa. Narebe kabisa. Komera pasi, komera. Gucuruza wavuyeyo hano. Komera. Uri kujya hehe? Turi kujya ruguru ha. Buretse kugenda. Ay, nkareba kandi se noneho. Bimeze mute? Noneho nimuduhitanara twari tumeze neza. Ngaho ima ngende se, hari umuntu ugiye kureba hariya hepfo. Ima ngende. Ntabwo ntinda. Shaka ko muri iyi minsi byakomeye shahu. Ibi ndabyumva byarakomeye. Ariko njye ntabwo bindeba, ahubwo ndi kwihuta rero. Ese wakwihanganye wenda ko Oya, nakwiha ko se igihe nakurwarije n'igikeya. Ihangane. Oya. Ihangane nimugoroba. Nta bintu byo kwihangana wa mugabo we, iyo umuntu yanaboroheye. Ibintu byose akari ubwumvikane koko, mwakagira Imana mwe waretse nka Bwumvikane ntabwo uhari. Reka nkubwire. Amafaranga yanjye nguramo, amafaranga yanjye ryari? Ndaguha mu kanya, ndahita njya kwibura ihene rwariyeri rwose. Amafaranga yanjye ndarara nayo. Urarara uyabonye ngiye. Uretse n'ikote n'ipantaro ndayitwara. Nta kibazo, na gusa rwose tuyitwara ni Nimugoroba ndaje nkurebe wowe. Ahubwo se aruziritse hariya hepfo, waretse undi tukajyana undi nkarwiba nturwana na nyina. Njyewe se Uruhene nashaka rufite gukemura iki? Kari ufite ibibazo Ashaka byo kwishyurwa. kunyishyura. Umva nkubwire. Genda. Rufite akana kari nko muri 30 tarani gutyo, n'uruhene ruri muri 70. Reka njyewe hari umuntu ugiye kwirebera, genda. Kuya ruziritse aho hepfo se? Genda urutware. Ngagenda urwiherero. Rwibase. Ngandinda rero nze tujyane n'undi nduzane. Oya, genda urutware, wowe ufite ibibazo, ariko ndarara nabonye amafaranga yanjye. Hanyumva, reka nze ngende ndebe umuntu uza, ndebe Olivier ugura amahene we. Olivier we, yewe Olivier, mfite imari ishyushye sha. Yewe urimo komera sha Olivier we. Amahoro. Dufite imari ishyushye cyo ngwino tugende izi nzira, ngwino. Mfite imari ishyushye, umwana na nyina. Imari si kuri aka kanya? Mfite imari rwose. Uretse mbanze ntunganya isafuriya nasanga ishiri. Gira Irimo amazi. Gira uze tugende. Reka tugende. Ikinga mfite imari, ngwino. Ni mari ki se? Umva, ni uruhene rwumva nimvuga igihene wumva igihene. Ego mwahene. Uzi ukuntu kiryoheye ipirawu? Cyari ngura amahene didi. Wapi, genda Ntabwo ari ushaka undi wowe. muntu uyiha. Ntabwo ugura amahene. None se ubundi agura ihene y'injurano ko bizi n'ukuntu ugira? Ah. Aka kanya se mubigoye n'iki kandi ko tuyibye? None se kuva ryari wowe ufite ihene? Kamunyumvire mukagira Imana mwe. Aka kanya mubibwiwe n'iki ko twibye iyo hene koko? None se didi, reka nkubaze. Sindanayizana. Wowe ufite uravuze ihene? ngo ndayibye. Ko nzi ko nta n'urukwavu ugira, nta n'inkoko. Hanyumvire. Ubwo turi kumbwira ngo ufite ihene ngo nini ngo. Sindi wavuye wundi tukagenda ukakireba ko ari igihene cyiza, icyana kiri muri tarani, inyina yo ni iry'irindwi, ni ukuza witwaje iry'itanu, nako ni iry'ibiri. Umva, Uraza witwaje iry'itanu. No, upfa kutamenda. Ntabwo nguhenda. Ntumenda ndabireka. Nyaruka kandi ntunyinishe. Ariko mba nkubwire. Ngaho. Fashe ikote, mfite ubwoba rega. Ako se ubundi waretse kubikora ko ari hahandi ugashaka ubundi buryo. Pasifika cyanyica karike umuniko cyayikwiye. Pacifique wose ubundi mwapfuye ibiki? Nta gishuje kirangumana cyangwa uje amafaranga roza. Simbuka nibaguca n'umutwe umenye ko baguciriye ukuri. Si uko ngo uvuze gucika umutwe. Ntibawuca umenye ko bawuciriye ukuri. Reka nze ndaje, wowe bugumya nturambirwe. Ntacyo. Kandi ubona utinze uze kureba ariko baba bamikaye. Ibintu baba risque nyinshi, nibanakwica bakwica. Ubu gumya aho ngaho yewe, utangiye kunyamba ndaje, ariko ugumye aho. Sha, ibi bintu nyamara ntabwo biba amahire. Dore. Hoya, akira. Kutambwiye se ko ufite Ni yaheno hano imyumbati ni yayirya n'iyirya. Ubu niyo yayirya. Ese kuki wambwira ngo nguzanye ihene kandi reba ari Ni inka n'inzovu zirakubaza ngo nirya ibiri Nigenda n'umwana rwose. wa 30. 30 ntayayo ni ukuri. Oya, 30 ni kareya. Iry'itanu. Sinayikuramo angahe? Uzakuramo nka 200. Oya, tuvugane nigurire kariya Ari, ukunda ushaka kunsiganikiza ibiti None se kuri iyi hene. Aka ndakaguhera 7. Ariko umva ihene, nujya kumva ihene. Uzi ko iyi ngiyi yazajya inaguheka, yicare ku mugongo urebe. Ifite ikintu bita Yicare ku mugongo urebe. Imaze kunkomeretsa kabiri. None Yicare ku mugongo urebe. Bana warwana we nawe. Bayo. Bizigira n'umuco do. Yahushije no Iyi ngiyi itiguha nyina nyine ntabwo igitunga. Uzi kano gakozeho? Aka ngaka karagutondagira no ku nda no ku mutwe ngo ba. Ariko wanyago si ubwa mbere uyibye, bisa nkaho wayibye ukayigurisha uwo muntu nawe ukaba uyimwibye. Iki ngiki cyahoze ari icya Yerayo, niba Yerayo umuzi. Niko. Ubwo nimero Nimero zanjye se urazandika kuki? Ntacyo, ariko turiyaranje. Dore, Dore kigira ute? Ngiye kukwandikaho ku kuboko, ariko tega vuba vuba. Dore ni 0790 56 19 Shaka ubanza 23 baje. 0790 56, iyi ni zeru. Taza kuyayo ni icyenda, iyi ni Aya, zeru. napfa 0790 56 19 23. Niyo 078. Taza kuyayobya ukambwira ngo wayohereje, wayayobeje kandi koko wayohereje. Usunshoreza. Mbese undi ndagusura. Wasanga ngiye kurira mu bya game bakaza kunyibira ihene. Dore we kari imodoka sha erayo ndamubwire. Shaka kumbwira si? Basha gutya, itonde, genza kunzanira ihene yaziritse pfiriya, ndakugurira akantu. Naziritse hese. Naziritse hariya hirya, itonde. Urangura akantu se, urangura akantu kangahe se? Wakana cyangwa hino tumanje akiri no vino kuguramo ipipi, banguka ariko nganyaruka. Pipi. Ako nanayakorana nari nanashomye. Genda banguka. Riye. Ko nsanze ntazihari. Ngo ki? Nsanze ntaziriyo. Yabyo kino nabyo wowe fasha gutya. Ntazihari rwose. Se umuntu wakibire uriya mubyeyi uhene ninde koko yaba ameze gute? Oya, bazijyanye rwose. Nakwica. Siko nyigukubise we. Itware n'umubyeyi, uyu ni umubyeyi we. Nta mubyeyi ugenda nabi. Kingura, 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 kingura bataraza, kingura bataraza. Ehe. Kingura. Nyirakure. Uyirekure. Kingura, kingura. Kingura kino cyana nyizane. Wagiye? Wagiye? Sawa, usigara amahoro ye. Ubwo ngo bwita umwandira akanyenyeri. Nta kibazo. Asa ko ushaka kunyica mwa. Ndanda kwica dupfa iki? Kwica ko yakwe, wakwica ko yakwica umaze no kumwishyura. Wakwica yakwica umaze no kumwishyura amafaranga ye. Sawa? Ko nanjye barayinyibye sha, banyibye nanjye muri iyi minsi. Abantu bakennye, dore yari iri aha koko, ndeba ni ukuri kw'Imana ikamukaye mu masaha 9. Hari umuhungu wanyuze hambwira ngo ngihene ngiri mu maja. Subiza ya veni, subiza ya veni se nyine. Ninyiguha. Meza nkwereke. Ukora iki? Sha mereza irayo. Ninyiguha ukora iki? Meza iyo veni nkwereke uko tugiye kubigenza. Ninyiguha se? Meza. Sinayikoreye nese nijyavuze ngo bayibe. Meza iyo veni. Riye idupfa ubusa. Meza iyo veni, meza iyo veni. Ako sha, indanyiguhe ndebe icyo ugiye kuyimaza. Ihene yari iri aha ngaha, bambwira aho igiye. Inde? Wowe sinoroheje ngo uziyicyure se? Ese ko wambwiye ngo nze nyicyure, ngewe ninyihasanga ntayijyanye? None igihe ko ari we nohereje aha ngaha, kandi ko nayirebaga ndi hariya ruguru y'aka kanya, igiye he? Amezi ihene yanjye. Ahubwo urabura kujya kurebera kuri icyo gihungu cyavuze Iki? ngo ifite ihene nziza cyangwa ntakizo. Ki si wowe? Ngo iki? Ngo ni njyewe? Ko namwibuka neza ra. Uri kwivuga ko ari njyewe? Yambaye ikintu uzi igikote gisa nkaho kidafunzeho ibintu uzi ibishanyu ibipesu, bashobora kuba ariwe nyamara bayitwaye. Cyanyuzeho asabwa ngo tujye kukireba. Gusa si Didi? Didiye. Wa ruhungu rw'ururara hano muri ketse nirwo urwo nirwo rwanyuze, yambaye umupira w'iki ikote ry'inusa kandi yakomeje azamuka buri nahise ngenda nkataburi none uraje urayibura cyangwa ni wowe yitwaye. Inde? Uriya muhungu yahise akomeza arizamuka amihene yangira. Ni ihene yanjye rwose. Nyumvira ndagatora mama, yewe hene yawe ariyo njyanye. None se ko yazamutse ahangaha, agakomeza akagenda arenga mureba, akaba ari noje kuzana ihene Ese ntabwo ahangaha? yagaruka? Tuzamuke tujye kumureba ahubwo. Ninyibura kuyihara. Inde? Reba ihene ndagaguhakaga, ihene uzi ko ari nk'umubyeyi utwite koko. Ese umubyeyi Ukayifata utwite mukayiba. wawujyana? Mwe n'abagome neza ry'Imana, gufata ihene yako ukajya kuyigira. Ubwa mbere mbonye umusazi ngewe. Dore kurya amafaranga wa kintu data we, kambe nomekaho n'akantu shumi yanjye. Ndahita njya kurya ibiburushete nubwo ngurishije inyama, ariko ndazirya. Aha. Biye. Kurya utakoze, kurya utavunitse. Zikaruye. Mumeze mute? Ngiki. Mumeze mute se? Bimeze bite by'ibiki? Salama. Mwiriwe ariko. Salama. Kandi rase mungendere. Bimeze bite se? Ndaho ndakomeye. Ndi mu dusiporo, naho ndimo naho akantu mu kanya ngiye kujya kwisana. Ye. Birumvikana. Ese utisana wabonye boro? Utisana se wabonye Mbona boro? wishimye. Yihese sha. N'ukuntu byarabuye, n'ukuntu Pacifique muri mideni rya 2 ringeze ahantu. Siya kwisana utajya kwishyura Pacifique. Oya Didi, nari ndimo ndavuga hari ihene banyibye, havamo yari kuzavamo nk'itelefone ingana gutya. Yavamo. Ni imwe nanyuzaho uri kuzirika mbese. Ya niyo nanyuzemo kuzika mu Mbese gitondo. ni nawe Imwe nakoraga ku mugongo. Bayibye. Imwe wibye bivuga ngo bayibye. Inde wayibye? Wowe. Inde wayibye? Nirimo mvuga ati tujye tugorana, urumva? Hey. Bake tukabihurizamo. Itonde. Mureba ahandi, mushakire ahandi. Njyewe rero burya ntabwo ndi umujura. N'ubu ngubu nuko Ukora iki? natagiye gusenga, njye ntabwo njye burya ndi umujura. Ukora iki se? Nkora iki? Cyane wambwiye. Nawe ibyo ni ukuri kw'Imana yawe. Nawe yawe rwose. Ko nayibuze. Tegeza yakuna ihene yakaga. Ndabyumva wayibuze. Urasa ubwo umuntu Uzikira tegeza iriya hene imeze kuri. Nuko iyi si ikomeje gusa umuntu uko Nawe watwaye. Uzi ko nayo natwaye ni mama yawe. Yiza nifata umuntu wayitwaye, urumva? Mume n'umutwe n'umufata. Birasa nkaho ntanamwica. Mwice rwose, mukomeze mushakire ahandi. Sibyo? Ni ukuri mushakira ahandi pe, ni ukuri nimushakira ahandi koko mwamburira heki ko iyi nimushakira ahandi rwose. Iyi reka mbe nanjye ngumye mu dusiporo, rero mushakira ahandi. Didiye we, Didiye, maze gushima Imana sha. Didi, amahoro. Amahoro. Oh, sha, iyi si byara, Komera. Akamesaje nako wabonye se? Akamesaje ndebe ko Ya hene isi byara ibyaye bangahe? Abodo, ibyaye abana bagaba batanu ba. Isi ana we. Didi, aba ni abavandimwe se mugiye kuyasangira? Ni igiki kibyaye? Nihene uyu muhungu atanga icyororo, ama ihene nonaha yo kugura. Yahakaga. Yambwiraga ngo irabyara abana bagera muri batanu. Aka kanya do. Basuka Kandi ihene Ndikumva nanagusoma no kutama nka Yuda ubwo yasomaga Yesu. Nese riviri kuza uvuga ngo ihene ngo irabyaye, yibarutse iki? Ngiye gushima Imana ngaramye ahubwo irwa ibyaye abana batanu nk'uko wabimbwiraga. Hapfuyemo kamwe shaka aratabarutse. Nakireka ngende. Hamwe niko kitana. N'aba bavandimwe ngo bari babuze ihene. Nakireka bwo. None se Kandi barizo no muhungu byaje. Iyo hene ibyaye hajya ngo isi. Iyo hene ibyaye isi. Babwirira. Cyose mwihorere. Iyo hene ibyaye isi. Kukubaza Yari ihene y'inzobe ubona ko yakwitwa nka Kayitesi subiza ukuri. Ya, aga ngo iyo hene yasabye. Ihene se? Uwo ko mbona yakwegereye Didi byagenze. Didi, ko rero uramwicira ijisho bimeze gutya. Nyibwira iyo hene yasabye. Ubu ndeba ibyishimo byandenze ukabyara. Iyo hene nyine yasabye. Bivuga. Ariko Didi, Didi, urimo uramwita. Umva nkubwire se kandi umva iyo hene yari ihene y'inzobe iri mu kigero cya na biriya nabihimbaga ntabwo yabyaye pe. Ihene ikiyongeye cy'amezi nk'atatu. Ngo bishatse kuvuga ngo mwayi Didi icara ahangaha. None se Didi Ngiye kumva ari kumbwira ngo nicara ngaha. Ari kumbwira ngo nicara ngaha ngire Nawe gira Imana. nawe gira wikamaguru. Igiza kugora iryo shayi. ntabwo iyo hene ntabwo wari ushinzwe ngo bimeze. Umva nkubwire iyo hene yari ihene y'umukara, ihene nini iri mu mezi nk'ane. Icyo gihe nari njye bagikubise nahita nica umuntu, urumva baragukubise nari Mba ngiye mbikubwira byose mube mbabwire. Ntuntere umujinya. Mba nkubwira nyine. Iyo hene irasite. Ihene isa umukara wa nyawo y'imbyeyi, ubona ko ibyaye nka ase wa mugabo we, ko muri iki kirenge ubu ndagendesha iki wowe kabyara? Najyanye n'imodoka kumyodo, najyanye Iyo hene imeze imodoka. gute? Urumva mbikubwire. Undi baraza bagukubita bakubaza icyo uzi. Usanga ntabwo ari uwo kubitera nawe ukaza rata. Yari ihene y'umukara, ubona ko igejeje igihe cyo kubyara. Uru ngo ni Didi yajya arayiba arayima ngo nyigure. None se yari yonyine? Yari yonyine, ndakwaza, yari yonyine? Yari kumwe n'umwana w'umuhungu, nako w'umukobwa. Okay. Ako. Nyakubahwa, icara hasi Didi. Ubwo rero nahoze nkubwira, urumva ati ntuke ito itonde, itonde Didi. Hafi. Oya. Tonde, Umva Didi, nshaka mu oya. Tonde, reka rekura. icyaha cy'ubujura kijye kibagaruka. Urumva, reka nkubwire. Na reka kijye kimugaruka. Ni ryari mwabwiwe? Jya Mwabwiwe kenshi kutiba mu birenge. No mu ishuri ntibakubitaga, no mu ishuri. Ngende kumva nta no kumukandagira Reka wenda. nkubwire. Nta kintu ajya gukora. Rekura, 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 rekura. Tuzabagire dute? Yakurore. Mu ishuri. Rekura, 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 rekura. Mumutinzamo rwose, ari njye yibye naba namukomye. Ufite telefone, ufite telefone. Rekura nigendere nyine, ngane kuri inkoni telefone. nigendere. Urashaka ku murashaka Rekura nyine inkoni nigendere. Rekura nanjye telefone. Hoya, ndekura inkoni nigendere, byarangiye nta kintu nkubaza. Oya, nta kintu, rekura telefone, nta kintu nkubaza. Mwamukubise cyangwa mukanamuca izosi, mukamenya ngo mukwihe igisambo. Nyine telefone, ngewe ibintu nkora, usa nk'ujya hasi, usa nk'ujya hasi. Ayiwe. Ayiwe. Didi, nahoze nkubwira ko ndi bwice umuntu. Murwanya, ariko mumenye ngo murwanye. Va mu nzira. Murwanye. Va mu nzira, nabuze ko ndi bukwice, nabuze ko ndi bukwice. Mukandagirire hano amatwi amaberanyo. Nabuze ko ndi bukwice Didi, Didi yewe. Baranyishe. Uruhange kure makange. Didi, Didi, narakujyana mu murenge, urumva kumurara utagihumekera. Cyangwa urapfuye. Kumurara utagihumeka. Iye raje busigaye. Oya, ukajyana, ariko uramenya abana banza guhapfuye ahari. Mujyane iyo telefone, ko nanjye telefone ntabwo azacika.